Uriya igihe iyo kigeze ibintu bitangira kujya byikora ntago nababeshya mwabana The people that don't even believe in you abo bantu batakwizereramo habe namba will tell everyone how they met you. Bizatangira bagiye bavuga batuza ukuntu nahuye n'uriya muntu, bazatangira kubwira abantu ukuntu mwahuye kubera ko wabaye motivation kuri bo Build in silence. Buriya wubatse ibintu byawe ucecetse mu ibanga. People don't know what to attack. Birangira abantu batamenye ngo ni iki bagiye gusenya cyangwa ni iki bagiye kwataka kuko uri kubyubaka mu ibanga ntibazi ibyo urimo. Loneliness is the price you pay. Kuburi wenyine nicyo giciro gihambaye uzishyura. When you start to improve yourself. Mu gihe cyose uzumva ushaka gutangira kwiteza imbere cyangwa kwiyubaka bizagusaba kuburi wenyine. If someone is trying to bring you down. Nimba ari umuntu kandi uri kugerageza kugushyira hasi. They are already below you. Bivuze ngo n'ubundi akuri hasi kuko ntiwakurura ikintu utakiri inyuma. Failure is a bruise. Buriya gutsindwa twabibara nk'igikomere. Not a tattoo. Ntago ari tattoo wishyiraho bishaka, ni igikomere cyiza kigutunguye ntawe ukomereka bishaka. The truth is, ukuri guhari ni everyone is going to hurt you. Nta muntu n'umwe utazakubabaza kuri isa, abe mukuru wawe, abe murumuna wawe, abe papa, abe mama wawe, ntawe utakubabaza. You just gotta find the ones worth suffering. Ahubwo icyo ugomba gukora ugomba gushaka umuntu uvuga uti uyambabaje ntari bibikomere bye nakwemera nkamubabarira nkatunekwa kubwe nkamutonera babyita gutona. Turn your wounds into wisdom. Hanyuma ufate bya bikomere ubihindure mu bwenge cyangwa ubuhanga. If you look at the people in your circle kandi nimba ureba ukabona mu ruziga rukuzengurutse and you don't get inspired, ukabona nta muntu n'umwe ufite ikintu na kimwe wakwigiraho, you don't have a circle. ujye umenya ko nta nshuti ufite, nta ruziga rukuzengurutse, nta nshuti, nta mapampe wapi. You have a cage. Ahubwo umeze nk'umuntu ufungiye ahantu umeze nk'uri muri cage. A good life has